Nuko ndeba abahenerwa, nta muntu. Wenda ajya mu gikari, nta muntu ujya mu gikari, ariko reka nta kintu. Njyewe Cyuzuzo wanjye Tereza. Urinde! Vuga izina ryanjye numve. Ariko ubundi uje gukora iki? Uje gukora iki n'ibikabutura bibi? N'ibikabutura bibi? Niko nyine. Ariko uzi ko ndi umukwe muri urwo rugo, wari ubizi? Ndakobwa imbere. Ngwiki? Banza kuzana ibase ukarabe. Ibase? Njyewe ntabwo narwaye korona. Ndakumva nta korona n'isabune byose ndabikora. Banguka iki kibebi. Uzajya Noneho utuzanira ndakigiye. korona. Shazana sha. Banza yo kwifate neza. Yitora. Mwese kwituye hano. Yitora gwenye. Cyane cyane ibintu bya korona byo kubura umuntu yoga, fate n'ibisabane byanyu ngo ni kwa databuke nta nabimena njyewe. Kwa data bukwe. Ngiye gutereta umukobwa wanyu rero, wari ubizi? Sinanasubeseri nayisime mugire. Twajya uvuga. None se mwana rukwangari wowe, noneho urumva uyu munsi wa none, noneho suzi ko ejo bundi wankoreye diro. Ariko uyu munsi wanguye supadipe. Ewa, nimara kuvugana na mushiki wawe ariko ubundi ari Kamukubwire. Uzajya uwo ariko untuma. Niga. Kamukubuzanire. Ewa, namuzana n'ubu iki cyane ndakibyimba, nakoze tize zirenze, urumva nakoze tize zirenze. Shiri wanjye. Bimeze sasore y'abasore sha, amashyi amashyi sha. Mbese ute? Shako ntamuhobe nabigiye nta. Shiri, ntabwo uzi ko korona yateye muri iyi minsi? Se nasura nyine nanjye. Oya, ariko se ntabwo byo kwinena, ariko leta idusaba kujya twirinda. None se ubu kumuhobeye? Nyine ni uko nari ngukumbuye nyine, sibwo ntabwo ubona ko igihe cyari kigezeho kiri gukumburana cyane. Noneho urumva hari akantu cyangwa kubwira keza. Ariko sheri, ni akahe unyikishije amatsiko? Mana we, sheri, ugomba kubimbwira, ugomba kumbwira ako kantu ufite, sibwo ni akahe? Ubundi ako kantu iyo bagiye kugakora, ntabwo uzi ikintu bakora. Barabanza nyine toni surprise ngiye kuyigukorera. Mfite amatsiko yo kumenya ikintu ugiye kunkorera. Sheri, dore ubundi bagira uti urumva. Kantegera. Bandera. Nawe mujye undebera. Wesha wowe kupfukamye ugeze bite? Hano ni mu kiriziya cyangwa? Papa. Wenda ni mu musigi. Uyu ni wa muntu. Ni mu musigi. Wanjye nakubwiraga twenda kuzabana. Si ubundi bite byawe sha? Samuze, ni byiza rwose. Mbese hano uragenzwa ni? Ntabwo ari mu musigi. Urabona. Muri iyi minsi biberekeje ko ari korona, nta muntu wemerewe gusurana. Ese muze amubwire umukobwa wawe, umukobwa ndamukunda, ariko buriya. Ariko uramubona umukobwa wanjye ukuntu ari mwiza. Uyu mukobwa wanjye urabona ukuntu ari mwiza. Mbiyihore. Saza muze, umukobwa wawe ni igisupusupu pe, ahubwo. Igiki? Igiki? Igisupusupu basigaye ibisupusupu muze. Nashaje, umwana wanjye ntabwo ari igisupusupu, ntabwo ari nk'ibyo ngibyo mwirwa mwivugisha. Ariko uvuga ngo ni isosi. Igisupusupu? Ubu urabona umwana wanjye ari isosi sha? Kanegera kwigura supadipe. None wamumpaye tutiriwe tujya turuhanye n'ubundi ko dukundana. Njyewe umukobwa wanjye muguhe umuntu w'umusore udashobora kwigurira n'ipantaro? Reba ibi bikabutura, ubu si ibi ni ibiki sha by'ibiremaremo n'ibirago? Iyi pantaro uzi amafaranga igura muze? Iyi Papa. pantaro irarenze. Papa. Ubundi si ubu warubatse? Ni iz'amaji. Waze mwana. Ubundi ubu warubatse? Izi ni iz'amaji muze, narubatse, mfite inzu. Ubu Izi nzu itararwa waba hariya mu warabuze mujyi. aho kugura inkweto, wambara bodaboda, ukabona amafaranga yo kubaka, cyangwa shani bya bindi byanyu mufata abana mukamajyana mu mageto ngo namwe mugiye gukora ibi. Ubuze ukuntu twe kugira ngo ngire uru rugo byamvunye. Musaza. Eh? Ndamukirara musaza. Njye byaramvuna. Bari muze. Manza ugende umenye kwiyubaha. Papa. Niwiyubaha uzaze nzaguha umukobwa wanjye, sibyo mwana? Papa. Sinyobera uyu Ariko musore. nyine. Ubu se wamwemeye nkawe ushingiye n'uburere naguhaye? Niko madamu, madamu, vayo hano. Aranyica, aranyica. Sijya mbere aho ngaho. Dore ngo uyu musore pe ngo bashaka ngo umushyingire umukobwa wanjye, ubu birashoboka? Mabukwe rwose. Ariko narumiwe noneho. Eh? Mabukwe, uyu mukobwa. Hasa ni na nkeya ufite, na nkeya, habe na nkeya koko. Ibaze nawe. Kwanza amazi ukuremo ibyo binete ndebe n'uwawe. Si nk'ibyo se, ntabwo si Nta pandemi. ngo ni bya bintu. Ibyo binyabasazi. Byazaba amaniga. None reka mbabwire, sibyo? Ariko madamu, Urara nkumva kuko ntabwo tubikeneye. Madamu, Mama we, mama we, ujya wibuka ukuntu njyewe nza kugusaba ewa twazaga turi abantu b'abasore twafosheje? Urabyibuka. Amahoro naremeza neza ni murebe. Kandorera inyuma Kandorera yibo. inyuma yibo. Umwana wanjye uramubona uko asa, nzamushingira umukungu Ubundi ejo bundi ufite ntabwo ari wowe nafashe muri ba bantu bari baje kunyira ko mbona musasha. Aya mabwenge, ntabwo ndi igisambo, ntabwo nateba kwa batabukwe, ntabwo nabyazateba. Ariko ashobora kuba atari wowe, uzamanze umenye ko Unireba koko, reba ibodaboda yambaye. Eh? Musaza mwese. Uzagura ipantaro igera ku maguru ubone Uzamanze kuzanga. ugaruke waramenye ko ikosha kosha, uzagaruke hano waramenye kwibaha, sibyo? Ntabwo umukobwa wanjye. Uko areba ye. Umuhungu akubura ngo nta naho naba mvuye, nta naho. Uburinganire None se n'ubwuzuzanye. Ni uburinganire. Ntabwo azaba umugore wawe wamuca hano mbona ibitugu byawe uzagaruke. Oya, nimuze. Umukobwa wowe, vayo hano, icara hano, icara, icara aha tuvugane wicara. Karamaye baba ni abagabo. Jewe Eh, urugo nukuri rwanjye namukundaga. ukaruzanamo mayibobo, nta n'isoni. Namukundaga rwose, mumbabarire. Ubu se uburere naguhaye ni ubu? Mukundamo iki se? Afite iki? Ariko afite imodoka. Azakubera iki? Aragenda ni maringaringa. Mumbabarire ni ukuri. Buriya uriya Afite iki? Afite imodoka ni ukuri. Imodoka. Afite n'amafaranga kuri konti. Hasi. Eh, amafaranga se ataguramo inkweto ngo aguremo ipantaro, amafaranga Na yambaye. bodaboda shanga, afite imodoka. Eh. Ni ziriya nsoresore ugiye kujya uzana hano ngo ni abagabo bawe. Haguruka nonaha ujye mu mirimo, yirukana nawe cyangwa.